Yes, ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda. Jesus kwizo amipanga icyogere mu nguba umwami w'abagore. Abanyarwanda abanyarwanda kazinyira ko barabizi ku munsi w'ejo nibwo nababwiye uwitwa Jean Paul Samputu yuko ari ikigarasha originari cyangwa se ikigarasha cyeruye. Ibi ngibi rero uwitwa Jean Paul Samputu abantu benshi babibonye tariki 8 tariki 8 ugushyingo mwaka 2021 ubwo yari mu kiriyo cyuwitwa Ben Rutabana warushinzwe ngo kongera ngo imbaraga muri mu mutwe w'iterabwoba RNC. So ibyo ngibyo ndabivuze ku munsi w'ejo sinshaka no kongera kubigarukaho. Jean Paul Samputu akaba rero uyu munsi ngo bakoze agaspace bavuga ngo noneho karabaye umuntu bita Kasuku yagize hanze abantu najyaga mbajijisha kubera ko Jean Paul Samputu yarafite agaturufu kubera ko yakoze indirimbo za genocide ndetse akaba ari umurescapé yarafite iyo turufu yo gukomeza kuyirijisha akomeza kubeshya beshya agaragaza ko hari uruhande ariko twamuvumbuye noneho tuza kuza kubona ndetse n'ibihamya simusiga bigaragaza ko Jean Paul Samputu ari ikigarasha. So Jean Paul Samputu icyo nakubwira aho kugira ngo ukore space ugenda uganira n'abantu bawe ubabwira ko bitari ngombwa ko umuntu nkanje nkukoraho ikiganiro ngaragaza kuri ikigarasha ahubwo wagakwiye kugenda ugahindura imyumvire nkuko wajya guririmba indirimbo zisa n'imitima nkuko wajyaga wifatanya n'abandi mu kwibuka ntago yari wowe none ahanga Jean Paul Samputu wari ukwiye kujya gutangira kujya ukora ibiganiro bifite amatitire agira ngo uburyo bwo kwibuka bugomba guhinduka. Sinzi wenda niba ari ibyo wariye cyangwa se wenda ari ibyo wahawe mu maguru y'abagore dore ko banambwiye ko na madamu wawe yagucitse kubera ko yamaze kubona ingeso ndetse n'ibyo ugenda ugaragaza muri no minsi wifatanya n'ibigarasha ushimagiza ngo Ben Rutabana yari intwari kandi ubizi neza ko yari umwe mu bantu bari bahagarariye grenade zagiye ziterwa mu Rwanda hagapfa abantu 17 n'abandi 400 bagakomereka ntago Jean Paul Samputu wari ukwiye kuba wakwinjira mu bintu nk'ibyo ngibyo akaba ari wo utangira gufata iya mbere kuri ubu ngubu ubwira abantu ku buryo bibukamo atari uburyo buzima ahubwo hagakwiye kubaho changes atari wowe Jean Paul Samputu ntago ari wowe wakwiye gufata none iya mbere yo gutangira kuvuga ko ngo nibatabihindura cyangwa se wenda nibatagira ibyo bakora ngo washobora kuzongera kuba indi genocide. Jean Paul simbizi wenda niba ari uburozi baguhaye nk'uko nabikubwiye ariko twatunguwe cyane n'ibyo umaze iminsi ukora ku mbuga nkoranyambaga n'ubwo washatse kubijijishamo ariko abantu ntago ari ibigoryi ku buryo ushobora kubajijisha imyaka n'imyaniko. So nuko rero byagenze utangire ugerageze watching out kuba amagambo ukoresha ari mabi cyane ndetse ari uburozi byo ntago naba mbigiye kure y'ukuri. Jean Paul niba uri umugabo ufite amabya abiri kuko wongere wicare hasi utekereze kuri iki kintu apana kugenda ngo ukore za space uva ngo Jesus kwizo amipango ngo gutya na gutya gutya ibyo wavuze urabizi nako si ngombwa ko mbisubiramo ibyo wavuze urabizi si ngombwa ko mbisubiramo. So aka ngaka kara ka advice gatoya ku myaka yanjye Jean Paul ntago nari umuntu wo kuba naza hanga ngo ngwe advice ariko kubera ubucucu n'ubugoryi uba werekanye ku mbuga nkoranyambaga hazarani byabaye ngombwa ku mwana nkanjye cyangwa se umuntu nkanjye nza nanjye hazarani nkakugira inama. So ako kantu ugende wicare ugatekerezeho urebe ko utamaze gusara ngo ubikigoryi cyangwa se wenda ngo urebe kutamaze guta umurongo muzima wa muntu. Hari igihe Imana ihereza umuntu ubwenge ikamubwira iti mwana wanjye ubwenge uzabukoresha ahubwo aho kugira ngo ubukoreshe ububyaze umusaruro ubwenge bwawe ukabukoresha ubujyana ku musarani ubutamika nyine ukamenya ngo wenda ngo narishe iki cyangwa narishe furujeti ntihagire ikindi kintu bukumarira ubwenge bwawe. Nk'ubu Jean Paul ubwenge Imana yaguhaye karimano uwo uzavuga ko wabukoresheje iki
uzavuga ko wabukoresheje iki ku myaka yawe ntiwagakwiye kuba uri muri returndage none ahangaho ya wagakwiye kuba uri muri asonga mbere so ugenda ubitekerezeho ngo haye iminota itanu y'ino video nkoze wicara uyanalize ndetse unafata umwanya munini cyane ubitekerezeho urebe niba ubwonko bwawe bukiri buzima urakoze cyane iyi ni kasuku media tv no mu ngo abanyarwanda jesu kizo wamipanga icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururere.